ariko uburanze ucuruje umwana neza neza pe ntangara ku mucuruzi ubuna niza ntago uradohoka ngo reke umwana ajye kwiyubakira muzehe rero nkuko twari turi kubivuganaho yego wangereje igitekerezo cyawe cyo gushaka umukobwa wanjye cyane umukobwa wanjye rero ni mutumwe nka kandi urabufite impano nyinshi ibyo uvuga ni ukuri rero nizeye ko wiyizeye kugira ngo umukobwa wanjye cyane niyo mpamvu waje kugira ngo tuganire kuri iyo mpano nibura ndashaka miliyoni ze naguciye mu byo uvuga koko pe nicyo cyanzanye kuko umuhungu wanjye yararambagije bituma mva icyangugu arambwira ati ngwino ujye kureba uko bishoboka kose umwere ubwo rero nsanze nawe yaratanze ubutumwa bwiza kuko ngomba kuza hari uwo mukazana mwumva n'icyo muntegeka muti rero ati ibyo ari byose ni nka miliyoni zingahe harya eshanu kuko ariwe twikanga muzehe burya kurera biravuna uyu mukobwa wanjye namurihiye amashuri murihira kaminuza arangiza masitazi mbese ubu ngubu wavuga ngo wunguzanye ubuntu akamiliyoni urumva ntabwo byabaye atari miliyoni eshanu maze rero mubwire uretse wenda ko umuntu ashobora kwirarira ukabona nambaye ikote na karuvati bandeba ukavuga uti hariya ni ahantu hakomeye miliyoni eshanu ni nyinshi cyakora cyo buriya tubigenekereje n'ibihumbi 500 ntabwo byakunda mukamugeni muzego bishyirwa rero rwaho ugomba gusaba umugeni ubwo muhungu wawe uzareba andi musabira ahwanye n'ibihumbi 500 ko yabengutse umukobwa wawe se mwana se ko ubushobozi ugira ufite budahwanye n'umukobwa turi madamu usimbuye ariko se reka mpabaze impano ni ukugurisha impano ni ikamba ry'ababyeyi uyu musaza ibyo avuga ntabwo mumajye gucira amafaranga angana kuriya ntabwo murimo kugurisha umwana uretse gato ariko si ku mpawe na se ryo mpawe wakubwiye kuvuga utyo ku buryo uriya mwana uburyo n'ubuzima amashuri yize uburyo yatuvunye none se reka nkubaze niba umaze kumuca miliyoni eshanu izo miliyoni zari zirimo bizabatunga noneho urumva uzaba usizeho abana uzaba ushaka kububakira cyangwa uzaba ushaka kubasengera si uko reka nkubwire sheri karamika nkubwire harimo agasuzuguro nyirasenge w'umwana umwana agaciro k'ibihumbi 500 ujya kuba umushuti wanjye ariko ntabwo ushinzwe kugira ngo ugende agaciro kuko intwari y'umukobwa wawe ariko rero ibyo yari avuze ni ukuri ariko reka ntacyo tubigarurira aho ngaho wari umbwiye eshanu mwana wa uzi ibintu mbonye urabaye iki se kandi uzi ibintu bibereye hano uzi ko ngushije ishyano maze hanti kuri kunkanga habaye iki niko wabaye igicuruzwa hano mu rugo wanyu ryari ngembe igicuruzwa uzi ko savuze yuko agomba gukosha inkwano miliyoni eshanu ngo batazibone ugahera aha neza narumiwe ko usura musaza agamije iki simbizi ubwo ugomba kureba uko ubigenza ndetse ari guca abantu miliyoni eshanu ntazi ngo umuntu aturuka miliyoni eshanu ahubwo se nuwuhe mukobwa wakora miliyoni eshanu rwose njye numiwe numvisha ari ishyano nagushije mwana ubu ndumva mbabaye nicuruje n'icyatumye nsa kandi hanti wasanga ari uriya mugore w'umushuka atamushuka hari ubwo uri umwana we uheza ku ishyiga bimutwaye iki barabeshya ariko ibyo ntibyakunda njye mvuga 500 mbabarira wenda nongereho 500 abe miliyoni miliyoni imwe y'ingiyi ntamva uko ntera nirabura ni ukusa ntabwo ntabwo nagushingiye umukobwa reka agasuzuguro we kuri miliyoni mva umukobwa wacu ni mukuru nyamara uriya mukobwa ujya uvuze ni ukuri oya ntabwo bishoboka none se umuhungu wanjye ko yabengutse
nawe yarakanye ko nta handi yagana ari muri uru rugo urugo rurimo gushaka gutanga impano y'ibihumbi 500 urambwira umwana wacu aramutse rugezeho yagiye urwo ni urugo kandi ese ibitekerezo ntabwo simbizi ariko ibyo byo batuse nkubyiga kuko ndi kumva sinzi ibyo kuvuga 500 ntakiriyeho ariko nanjye nurije nagerageje muzee ntabwo ushaka kugira 500 akaba miliyoni imwe ntibamuha ko Reka ndavuga ngo ni mumpe kuko ni umuhungu wanjye mumpe rwose ndasaba n'imbabazi rega nta handi yajya kuko ni ukumutesha igihe nimwemere nzabafatanya neza kandi n'icyo nize n'umuhungu wanjye ntabwo siguca mu ijambo sibyo ibintu bisore twabyumvishije bi papa rero ajya kuba ndi kuvuga cyane ariko ngiye mama ahagaze ndi guhereza agaciro umukobwa wacu sibyo Ibi musaza rero yihangane ibyatubwiye twabyumvishije ntabwo bibashije gukunda tuzanuka kugenda zibyaba byiza kurushaho gusa wakoze kuza byangiriza pe wakoze kunyakira ariko bibaye ngombwa ndumva rwose mutawe mwava ku izima erega burya burya nubona urushishi urabona ukuntu ungana burya ngo barusabye impundu ngo zidutere impundu gake karamwigira kandi baterekane izo mpundu z'urushishi ntakunda ntanjye nta kindi narenza kure ibyo bari kwigira byose ntibyakunda niba banatekereza ko bari buhangane nanjye barambabaje cyo kuzangiye ntabwo nshyigikiye so ntabwo mushyigikiye rwose miliyoni ntabwo sindi mukobwa wayakuwe ndeko ubu mfite agahinda ku mutima n'intimba koko yihandagaze ngo miliyoni 5 Nabwiye ko ibyabo babyimenyera yavuze ubushobozi bw'uko bungana ngiye agahinda kanyishe ndahaguruka nta kindi cyabo numvise miliyoni 5 koko ako se anti papa tumukorere barumva ikintu turumukorere ngo yarakurehiye ngo yarakureze ngo wamutwaye menshi nimba urimo kugaruriza menderivari niba ari ukugira gute gihugu kuri iyi saha simbyumva cyokoza wenda ubwo ngubwo mu muhesha azagarukana batunge ndashe kandi nge kubareba ko nago byumvikana ni gute bafata umusaza bari kumwifatira hari kuko ari wenyine umva nge nta kintu mfite cyo kuvugana na so reka nge kubareba kange kubareba ndebe ibyo barimo muzehe rero umukobwa wanjye ntabonye miliyoni 5 azaguma hano kuko nta ntungana na saza aracyari mu kwezi kahore nzaguma hano se kugeza rya Jewe umusore dushaka kuzazana inkwano isobanutse azaboneka Nese imyenda igicuruzwa Opa naho ndi igicuruzwa Niba uyu mubyeyi arimo aratanga amafaranga niyo bafite Nese izo miliyoni 5 tuzibaho tuzabaho gute Nzagaruka gusabana amafaranga kugira ngo ntungure urugo rwanjye Ariko abana bo mwabaye mute Ntagire umuntu ababyeyi Shit sinabikubwiye Ibi bimwe umwana byose ari kuzavuga hano Byose ni nyirasenge urubuye Anti wanjye umuvane muri ibi Twumvikane umuvane muri ibi kuko niba hari umuntu ukwiye gucucuka ni wowe niba ndi kuvugana na papa nkavugana na anti wanjye wowe ndi gucucuka papa iyo ndi kuvuga birumvikana uzi ko urumva hari urubavu rwanjye uri kubwira ibyo by'imbavu zawe papa tubyihorere si byo si byo nunge nategetse nk'umubyeyi nabonye impano ushaka ubwo se noneho niwanga gufata n'iyo miliyoni imwe nkazagenda nta n'imubonye bizagenda bigenda nkagenda nese kena bundi byo kandi wasanga ndi wakugira wasanga uyu bwo kwafa kakubisa nge mfite uburenganzira bwo guhita mu nshaka mfite uburenganzira bwo kuba nshaka kuvuga nubwo nge ntabwo ari ukwana niba bo bahaye miliyoni imwe irahagije ntabwo ndi ku isoko ntabwo twakubujije guhita mu bushaka ariko natwe nk'ababyeyi hari ibyo dukeneye murabizi ibi ngibi ndabona ntatute nta bintu tutajya kuta nta n'ibintu byifite byo kubabwira niba mutayafata bizajya nawe muyabuze ndorera sharihanga cyara nyine nta konti ugomba kurera bikakuvuna ariko kanyihanga ariko uko ari kwigira kuri ya cyo cyo gusa kugandiriza burenda se kuza kwanjye ariko bitera namubonye si byo samba nakubwiye nyama ndakubwiza ukuri ukuri nkubwira kandi kuruzuye uri yase uruzamujyana hehe koko uruzamujyana hehe kamakuru nayamenye amakuru narayamenye ko
no guteka atabizi eh se so kuza akakwicisha inzara umuntu utazi no gukoropa umuntu utazi buri kimwe cyo kuza bujyanye nyine uzabuzanye kirabye hano ku mezi ushatse wamureka akareka kugutesheza umwanya w'ubusa amakuru wayakuye umva amakuru ndayafite nkubwije ukuri wareka guta umwanya w'ubusa wiruka kuri neyi gusa azakumarira iki mu rugo warapereje urashishoza neza koko kome uriya mukobwa azakumarira iki amfatiye runini azagira akamaro kanini cyane azayubakira urugo ibaza ariko umuntu bavuga ngo nibatamukoze ya miliyoni ngo ntago bazamutanga se undashoboye iki zira miliyoni nyine rega nge ndabizi nyine barinda bamukoze ya miliyoni zose nta n'ikinazi wundi wamuretse wamuretse se kumbe ibintu byose uba wigira nk'umuntu utabyitayeho rimbo come on se uramukobwa arakuroze use azaza hano atazi no kugufurira ipantaro nk'iyi ko wumva banamufurira mo please nukuri mbabara rwose we kwibabaza Nelly, can I get it? Yes, you give. Can I open it? No, not now. Oh, thank you, sweetheart. Oh, it's in there. I'm going to take it. Yeah. You're a chakum, Charlie. Yeah, it's a chin. I'm going to show you. You don't have to get it. Sure. That's a chin. You go to the movie for you. Okay, you got it. Stop! Stop! What? Stop! Why? Because I'm going to mess you up. Hey! I'm going to be calling you to come to my house. You're not going to come to my house. I'm going to come to my house. I'm going to come to my house. You're going to come to my house. Check away! I'm going to come to my house. I'm going to come to my house. Tashiro wanjye kamwandagaza. Umva. Urukundo. So bajya vuga ko Wait. Reka kwirije ubyora gutyo kanurukanura nyiki. Ibyo uko buryarya. Aho kureka mukire shambo rimwe. Urukundo hagati yanjye. Nyine urukundo nirwo rwagumishije amaso. Ruramaze. Niba nabyeze azayimenya turi kumwe siko yakuroze yarakuroze niwe mutipe wa mbere mbonye nandetse wa mbere ngira ngo ku isi mbonye ushaka gutwara umuntu
uri fake utazi ikintu na kimwe. Ntimo wabaye iki? Ibintu uri kumva. Uri amukunga arakuroze neza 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 neza. Muri ibi bintu. Ayo magambo uri kumbwira. Njyewe ushaka kukuburira. Uri amukobwa mureke. Mureke? Akuzi urukundo dukundana wowe. Genesis kuri kitinzi muri kitinzi nzira aho ngaho yafasha umuntu yatenye ibitekerezo. Umbe wo urashaka ko ibyeranya wowe. Nese ndeke kubikubwira uko ntagara kuguteranya. Ngiye kukubwira ijambo ritahana. Hari urukundo hagati yacu. Ikindi. Soka. Nuzagaruke. Sinzonye kukunanga. Ase Remeo. Sinzonye kukunanga ibi bibuno bya bicaye mu ntebe yacu. Ko kwikisa. Sahari ko nyine byange. Nari kimwe narindi gambo uzi kuvuga usibye izina ryanjye narindi gambo wumva uzi kubasha kuvuga neri wabaye iki ariko ntukanyigire mwiza ndakuzi ntukayigire mwiza niwe wihisha inyuma y'ibi bibera muri none akosende urakajwe nuko urashaka yuko bagukwa miliyoni imwe akosende birakureba ntiwambyaye sindi umwana wawe ubundi wakwirikanye inkwano nkande hano umeze nk'ikigoryi uno wabuze ubwenge niwo uzu bwenge ariko uzi ko umuntu arimo gushaka iterambere ryawe wanjije iterambere ryanjye cyangwa ryawe reka ndegeye umenyeshe ko muri iyi nzu niwe muntu utagira ubwenge hano witera amata nk'isazi hano na business ushinzwe hano ikintu ushinzwe ubundi wowe ni ukujya ugenda nyine ukasasa icyumba cya papa ukamenya ko yariye business yanjye uzishingukemo n'undi munsi usibye nawe baravuga ngo utazi baravuga ngo utazi ubwenge afimubwe injije nkawe ikigoryi nkawe imbesire washakanye na papa kubera iki kubera amafaranga yo kubera inzu kubera buri kimwe none uri kumva ushaka n'inkwano zanjye kugira ngo uzirunde muri icyo gifu cyawe mama iyo kuba uri mwiza ntabwo ari kuza kwihoma ku muntu wari usanga afite umugore umuntu nka mushiki wanjye nari nzi ko rero wanshyigikira mu bintu nka biriya none dore ibintu ukoze ariko kuva nari tujye tuvugisha ukuri wajya ushyira no mu gaciro agaciro kawe ariko ubwo uranze ucuruje umwana neza neza pe ntabwo ari ukumucuruza ubu na niza ntabwo uradohoka ngo ureke umwana ajye kwiyubakira bakubwire rero umukobwa wanjye ntabonye zira miliyoni nshaka eshanu ntabwo azava muri uru rugo ibiryo birahari buri kimwe aragifite reka ndumva ubonye igicuruzwa ye miliyoni eshanu ariko ko numva zabaye miliyoni eshanu muri uru rugo ariko ibi byose impamvu ndayizi urabiterwa n'uriya mugore mama neri yaba akiriho ntabwo yari kugushyigikira muri aya mafaranga vanira umugore mu majwi umugore wanjye mwihorere biriya bintu nta na kimwe bimurebaho buretse uzaba ubibona ibiki uzibonera ese ubwo ngubwo wanga kurekura umwana ejo bamutereye inda hano mu rugo niho wakumva ufite ishema nk'umubyeyi namaze kukofirima yuko nta hantu agomba kujya muri aya mafaranga ntayabonye njye simba ashyigikiye nimushaka muzanyange uzabyihorere ntabwo mbashyigikiye na gato ntabwo nzashyigikira ko mwicisha umwana agahinda ngo ni uko nyina atagihari agahinda kahe ko abakwe bahari kandi bafite amafaranga ariko abo bakwe ko habana urukundo habana amafaranga ubwo wowe uriya mugore wawe wagiye kumushaka kuko yaguhaye iki ntabwo wagendeye ku rukundo mva nkubwire rero ndakwinginze ngo ibintu ntubyivangemo ndabyivangamo nka nyirasenge ntubyivangemo ndabyivangamo ubwo ntubyivangamo rero ngo nk'umuryango ngende bangushyize ku ruhande uzanshyire ku ruhande ariko ntabwo nzemera ko umwana ajya kwicwa n'agahinda agahinda kahari ngo murimo muramucuruzamo amafaranga umwana wanjye hano mu rugo amerewe neza agahinda kahe buriya arishimye arishimye ntabwo yishimye bankubwire rero ntushake ibintu bigabanye ariko umwana yiboneye umukunzi uwo mukunzi ni Imana yamumwihereye mutangiye kumucuruza mu mwaka ibya mirenge ku ntenyo namananiza ibyo ngibyo ntabwo ari ububyeyi ntabwo ari ukumucuruza kandi ibi ngibi byose ni wowe biri inyuma dore niwe ugiye kumuteramo amagambo umuteramo urucumbeka nta magambo namuteye mva nkubwire nta magambo namushyizemo nawe ni umuntu mukuru arareba buriya se uriya musaza yatashye yishimye niyo miliyoni ushaka kuzayigura hari ubizi nabyo bitewe n'ubugoryi ufite niba ari uzi ubwenge
wamenya yuko ibyo twagushakiraga ari heza ha ari aheza hawe hanjye imbere aheza ha sibyo ariko ni umutwa wuzuye mamazi kumana ubwo kenge bwa ako kankubaze ubundi kucyabaruzi mutagira konje Oke Stefan hano. Wowe injije nkawe kigori kita. Reka nkubwize kuri wowe. Sibyo? Ubu ntacyo uri cyo hano uri umwanda uri puberi nk'izindi zose. Waragiye wifatira papa niba waramuroze nakoze iki? Naje. Papa meje. Anti! Mano, no puro. Anti! Mano we. Ibintu nkoze nibi anti suko bataza wabyutse kuko wawe mana we anti ya ntago nabyumva anti anti ariko iyo sindiro numva mu nzu nanjye ndayumvise